Uri ingenzi yanjye, uri ingeri y'abeza, uri kakabura ntikaboneke. Umugambi nk'uyu ndawugukura wo kwigaba kure nkaho ya majoro utagubika, rwa rumukoma mu rukerera, wa muruho mu rwiniko, wa muriro ku ruzuba rwinshi. Byanyeguriye kera bucya nigabye ngo nkore nzakwitura izo mvune ngira nanjye icyo nimarira. Cyilima kira ku mubyimba Sebutuku ati ntugahe umwana ngo uranguze, wiburire ingarigari yewe wiyime n'inyarurembo mubyeyi. Umwaka umwe urihiritse nambutse Nyabarongo ngo nze kureba aho igihugu kiruta ikindi. Akazi nahitiyemo sinakagukinze, ubuyaya nkora yo buhemba urayazi. Ntacyo nakwimye kuko ukwezi guheze utwo nahembwe natwohereje aho twose. Sinzi kuzigama udufaranga, utwo nkojejeho imitwe y'intoki bucya mu museso umpamagara. Ntunyumve ukundi sinihunza kukurema amaboko, hanyuma ubu nkanjye ahazaza hanjye ubu hari hehe mubyeyi? Kigali uvuga urayibarirwa ntuyizi, ngaho mbwire nawe. 15 mpembwa yakuremo 5 by'uko namennye itasi, 5 mabuja yankase kuko gazi itamaze ukwezi. Ibi biba hafi ya buri kwezi kuko bigize akazi kanjye. Ongeraho amwe ubushaka atanahwanye n'umushahara mpembwa. Hari benshi baruhiye aha ndetse bishoye mu iraha, atari urukundo barikunze ahubwo ari ryo kubafasha kwikiza nk'ibi baba badafite uwo babiganyira. Ubuyaya nkora hinga nyenyeri nkomeze mbwongereho uburaya, nkunde ngire amahoro y'amahore, nkunde mpembure umuryango. Umwanzuro ni uyu, urabeho ube amahoro, ndamukiriza uw'amahoro karumuna kanjye. Ngayo ngo.